reka nkwifuriza amahoro y'Imana dukomeje kubana ku Mvano TV tubashimire ko mukomeje kutwereka ko mudukurikira aka kanya tuje kubageza akamaro gatandukanye kumwembe kubuzima bwa buri munsi bw'umuntu umwembe ni imbuto ziboneka ahantu henshi cyane kandi ntizinahenda mu kuzigura yewe ni imbuto zizwi cyane kuko zikungahaye ku ntungamubiri zikaba ziboneka mu mabara atandukanye aho zishobora kuba icyatsi umuhondo cyangwa umutuku umwembe ukungaye ku ntungamubiri nyinshi cyane cyane kuburyo abantu benshi batabyiyumvisha zinafitiye umubiri wacu akamaro mu buryo butandukanye turareba muri iyi nkuru umwembe buriya ukungaye ku ntungamubiri nyinshi kuko ugaragaramo vitamine zigera kuri 20 zitandukanye fibre hamwe n'izindi ntungamubiri nyinshi muri zo vitamine dushobora gusangamo vitamine C vitamine C yose umubiri ukenera ku munsi ushobora kuyibona mu mwembe umwe wa garama ijana no kuvuga kimwe cy'akane cya vitamine A ifasha kubona neza no gukomeza kurinda uruho umubiri ukenera wayo wayibona mu mwembe ungana gutyo mbese dusangamo vitamine C na vitamine A icyarimwe ku bigero bishimishije ubushakashatsi kandi buheruka gukorwa bugaragaza ko umwembe urinda kanseri ku rwego rwo hejuru harimo kanseri y'amara kanseri y'ibere kanseri ya prostate ndetse na kanseri y'uruhago niba wifuza urubuto rukungaye kuri potasiyumu kandi ni byiza cyane kwifashisha imyembe kubera yuko umwembe umwe wa garama ijana ubamo hafi miligarama 156 za potasiyumu ibi kandi byabera byiza abantu barwaye cyangwa bifuza kwirinda indwara z'umutima cyangwa umuvuduko ukabije w'amaraso ibishishwa by'umwembe kandi ntabwo ari byiza kubijugunya kuko bikungaye kuri phytonutrients izingizi zikaba ari intungamubiri zifasha umubiri guhangana n'indwara zitandukanye zirimo kanseri, diyabete, umwijima ndetse n'izindi. Umwembe kandi ushobora kugufasha gukomeza amagufwa kuko ukize kuri calcium ndetse na vitamine D. Ku bantu kandi bifuza kugabanya ibiro cyangwa kugumana amataye yabo, umwembe wagufasha cyane. Kurya nibuze umwembe umwe mbere yo kurya bikugabanyiriza kurya ibiryo byinshi kuko wongera amazi mu mubiri bityo ibinure bikagabanuka. Uyu mwembe kandi ukungaye kuri vitamine E bikaba ari urubuto rwiza ku bantu batera akabariro kuko bongerera akanyabugabo n'ubushake kandi ugatuma imisemburo ikora neza. Umwembe nanone kandi ukungaye ku muringa ibi bigatuma umwembe uba mwiza ku mikorere y'insoro zitukura kuko muringa utuma bikorwa cyane. Dusangamo kandi vitamine C, pectin na za fibre byose bikaba bituma igipimo cya cholesterol mbi kigabanuka bityo bikarinda bikanarwanya indwara zinyuranye z'umutima. Umwembe kandi dusangamo tartaric acid, malic acid na citric acid. Izi ngizi nubwo ari acid ariko kuba ziri mu mwembe bifasha uwawuriye kuringaniza acide n'imyunyu biba mu mubiri we imbere. Umwembe kandi ni ubuto rwiza kwigogorwa kuko dusangamo ester hamwe n'ibindi binyabutabire binyuranye bifasha urwungano ngogozi gukora neza. Ukaba rero ufasha abituma impatwe abagira ikibazo cyo gutumba nyuma yo kurya kimwe n'abandi barwari kirungurira nyuma yo kurya ibiryo runaka. Umwembe rero ni ingenzi cyane nk'uko twabivugaga kandi tukaba tugiye gukomeza tureba akamaro kawo mu buzima busanzwe. Umwembe kandi ngo ni ingenzi cyane mu gusukura uruhu. Ibi ngibi ngo biterwa n'uko ukungaye ku ntungamubiri zitandukanye bityo ukabufasha kugira uruhu runoze bihereyemo imbere. Ngo binatuma kandi twa twenge two ku ruhu dukura neza kandi igatuma uruhu ruhumeka neza. Umwembe kandi ni ingenzi cyane mu gutuma umuntu areba neza. Ngo biterwa n'uko dusangamo vitamine A nyinshi bityo bikaba ari urubuto umuntu yifashisha kugira ngo amaso ye arusheho kumera neza. Ibi ngibi rero bituma wa muntu ugira ikibazo cyo kutareba nijoro cyangwa se wa muntu ugira ibibazo byo guhuma imburagihe bikaba byamufasha kubirwanya no kuba atarabirwara. Imyembe kandi ni ingenzi cyane mu kurinda indwara ya stroke. Stroke ni indwara ikunda guhitana abantu benshi ku buryo kwifashisha imyembe bishobora kugira akamaro bityo umuntu akaba yabasha kuyirinda. Angaha nguko bigenda rero iyo umuntu ngo yayiriye bituma ahorana ubuhehere ku bwonko bityo za ntungamubiri aba yakuyemo zigafasha ubwonko kumererwa neza bityo umuntu akabasha kwirinda iyi ndwara ya stroke. Imyembe kandi ifasha mu kurinda ubudahangarwa bwite bw'umubiri. Kuri za vitamine C na A dusangamo
amwe n'ibindi binyabutabire bya carotenoid. Ibingibi byose bifasha umubiri wacu kumererwa neza, bityo ubudahangarwa bwawo bukazamuka cyane. Umwembe kandi ngufasha umuntu mu kubasha kutibagirwa hamwe no kuzirikana ibyo yamenye. Angango ku bantu bakunda gucika intege bari gusoma ibintu cyangwa se abantu bibagirwa cyane ibintu bafashe, kwifashisha umwembe ni ikintu cyabafasha ku buryo bukomeye cyane. Angaha rero kudusangamo intungamubiri nyinshi zishobora gutuma umuntu abasha kwibuka neza ibyo yafashe ku kigero kiri hejuru ugereranyije n'izindi mbuto. Tugushimira dukomeje kubana ku Mvano TV, ndetse turi kurebera hamwe imimaro itandukanye y'imyembe ku buzima bwa buri muntu. Ni byiza cyane rero ko wazongera mu mbuto wakoreshaga niba utazikoreshaga, ariko tunazirikana akamaro kazo ko ari imbuto z'ingenzi cyane, kubera yuko zikubwiye kuri vitamine zigera kuri 20 zose umubiri wacu ukenera. Niba utarakora subscribe, kanda kuri buto y'umutuku byanditseho, ukurikize akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikira. Ni inkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe. Turabashimiye.